Ariko hari ntashonje. Apana, ntabwo washonje, ahubwo twaza ibintu buhoro kugira ngo dukunde twumvikane. Mbo ubundi bakwita nde? Amazina yawe witwa nde? Banyita Nyiramajambere Esperance, umwana w'umutwe. Nyiramajambere, ntabwo uri umutwa, uri umunyarwanda. Murebe ukuntu aba bashigaje inyuma n'amateka, babona amafaranga yabo yicuze. Nyiramajambere, witomboka, avuga buhoro kugira ngo twumvikane, ikibazo cyawe tugikemure. Vuga buhoro utuje. Barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo? Nyiramajyambere Esperance wadukanye imvugo ngo "ariko ahari nashonje, amafaranga y'icyuzi twarayakobokeye", uramuzi? Burya avuka mu murenge wa Base, akagari ka Rwamahwa. Izi mvugo zamugize umusitari ku mbuga nkoranyambaga, ariko ikibabaje ni uko izo mvugo ze zamenyekanye cyane muri 2025 kandi nyirazo amaze imyaka 3 apfuye. Mu kiganiro yahaye umunyamakuru yasobanuye ko icyuzi cyabo cyari ku muhanda wa kaburimbo iwabo mu murenge wa Base, kiza gusenywa na kampani yakoraga umuhanda, ariko we n'abandi bari basangiye umushinga w'ubworozi bw'amafi barabarirwa, bategereza kwishyurwa baraheba. Aho aboneye mikoro y'umunyamakuru niko kwinigura ati "Amafaranga y'icyuzi twarayakobokeye, nibareke kuyanywa mu mitsingi batwishyure." Dore ikiganiro cyose yagiranye n'umunyamakuru. Ngewe banyita Nyiramajambere Esperance, uturuka mu murenge wa Base, akagari ni Rwamahwa, umudugudu ni Kirere, akarere ni Rulindo. Nyakubahwa, rwose iyi radiyo iziye igihe, niko nabivuga. Ngewe ubwanjye ku mutima wanjye iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje. None rero bayobozi muri kunyumva, muntu wese uri kunyumva niyumva akarengane abashigajwe inyuma b'amateka w'umurenge wa Base bahuye nako kugera bugingo ubu bakiri nako. Ngewe ndatangirira kubwo twibereye, turi ba bantu tutagira epfo na ruguru, ntitugira amasambu, ariko mu buyobozi ntibemera ko turi abashonje. Umurenge wa Base watugize abakire, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, twari twifitiye amasambu ku muhanda. Iyo NTB irazira irakweshura irajyana, ntibigeze batwishyura. Twari twifitiye icyuzi cyacu cyabaga muri kaburimbo, iyo ni shiku, twari dufitemo n'amafi ye, turoba tubayeho neza. Uwo mushinga wa shiku uraza mu cyuzi cyacu uragitsiba, n'amafi birigendera. Turageragera banga, ni ukuri kw'Imana kudusinyira ngo dufate amafaranga nk'uko abandi bari kuyafata. Iryo ni ishyirahamwe nkubwira, koperative turengera ibidukikije niko batwita. Ni ukuri turagenda ku murenge, turagenda ku karere, ku bw'amahirwe bati ngaho hari umuntu urava i Kigali aze arebe icyo cyuzi abasinyishe. Araza da, yaraje, yaje mu kwa gatanu tariki 20 aza kudusinyisha. Arasinyishije, turamubwira duti se kureba imyaka yose imaze bene wanyu mwarabasinyishije barahembwe, twaba twabashigajwe inyuma n'amateka b'icyuzi, ni twebwe dusigaye. None ubwo uri kumva bizamara nk'igihe kingana iki? Ngo wenda ngo nimutegereze amezi 3, si mu kwa gatanu ngaho amezi 3 yarashize, nta n'inkuru wakumva ngo wenda agageza aha, ese garabuze, ese garabonetse. Ubu turi mu gahwirahwiro, twabuze n'uwatuvugira, twabuze n'uwavuga ati yemwe wenda byararangiye, nta n'ibyo muteze kuzabona, mwakoreye ubusa. Mu by'ukuri ubutaka ni ubwa leta, ariko se imbuto zacu zari zirimo, ariko se imibyizi yacu twakozemo, ntituri kuburana ubutaka. Ubutaka bwabaye bw'abahutu, narayobewe ngo kera kandi kera bwari ubw'abatwa, ariko mwadushize hasi pe, twashigajwe inyuma n'amateka koko. None ngewe nimba ndi kwibariza ngo nimudusubize ibyo twari twarakoreyemo n'imibyizi yacu, ubutaka bwanyu mu buhamane data ni ubwanyu. Ubu naba ndi kuvuga nabi mwabayobozi mwe babyeyi, mwatugwanyeho ko twajyaga kugira ngo tugure izo mbuto z'amafi, tukajya ku mu makara guceba amakara, icyo bita kujaga amakara, kugira ngo tuterateranye udufaranga. Abashoboye kujya gusaba ariko gusega, bakajya gusega umuturage akabaha, twese tukaza ayo mafaranga akaba ariho tuyateranya tukayabona. Ko ntawakuraga munsi y'urugo ngo yahinze yejeje, ngo yagiye kugurisha ngo abone ayo mafaranga, baraterateranya ya komite koko. Mwatubabariye ko natwe twakoze, mwatubabariye ko turi abanyarwanda kimwe n'abandi, ntimugumye kudusubiza inyuma nk'uko ari rya zina ngo twahejwe inyuma n'amateka. None mwebwe nimba ari uko, kuko nimba ari amateka ya mbere yadushigaje inyuma, namwe mushaka kudushigaza inyuma, ari mwebwe mwadushize imbere hubwo. Nyakubahwa Paul Kagame, bayobozi mwese muri kunyumva, banyita Nyiramajambere Esperance umwana w'umutwe, ariko mwarakoze sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho inzara itumereye nabi. None se tutagira inzara duhinga hehe? None se tutagira inzara uno abanyeshuri dufite ubu ngubu biga nta nifomo bagira. Ikintu kimbabaza umurenge wa Basa akarere ka Rulindo ni umunyeshuri witurunya ati ngiye ku kigo kwiga, nta muntu w'umunyeshuri baha igikoresho, inifomo ntayo, ibyo biryo ntabyo babona, n'utwo babahaye batabacyurira ngaha ni ikirori rwose. Kw'iki bari guhereza abana babo udutike ngo batanze ngo nimba ari bitatu, ababa batwa abashikajwe n'amateka ntibatubahe, niyo batubahaye utwo turyo batubacyurira ngo nyamara ngo mumenye ko ibi bijya atari ibyanyu, ngo nibyo bashoye amafaranga. Urumva intakaye, intakaramu, nta nifomu, kandi bazi yuko turi abakene gundi hasi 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 hasi. Ni ukuri kw'Imana umurenge wa Basa akarere ka Rulindo kiyobaza ikibazo dufite abatwa b'ikiruri bazi ko kandi turi abanyuma mu bukene. Njye ubu narumiwe, nyamara navuga gutyo ngo ndi kuvugagura, ngo ndi kuvuga nabi. Bayobozi, ibisigaye niyo baduhaye amafaranga y'icyuzi, ubu abana bacu baba bambaye inifomu, abo bana bacu baba bambaye inkweto, niba bajya ku ishuri batambaye inkweto. Mwabavandimwe mwe, ikindi nongeye kumigwa bayobozi muri kunyumva, ngiye kumva numva ngo abasaza bose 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 bo mudugudu wa Kiruri babashigajwe inyuma n'amateka n'abakecuru barimo ngo bavuye muri VUP, n'umwana w'umwega niho urawumve. None se ubwo ko babavanye muri VUP mutagira epfo na ruguru muri abakecuru, ngaho natwe dufite ingufu twabuze icyo dukora turashabika bikanga. None nk'umukecuru utivana ntwari, umusaza utikura ntwari, bageze mu myaka 70 80, reba abana baza kugira imyaka 110, baratinyuka bamukuramo, noneho nta n'umwana afite. Icyo cyo uwo mwana bavuga afite ngo ni mashenderi, ni ikibobo n'akarere karamuzi ko ari ikibobo, bahora bamufunga magiwawa, ariko baratinyuka ngo babavanyemo. Ndumigwa, ese ubu noneho turavugira he? Ese ubu turatabaza he? Nta muyobozi tugira utugendera wa mutwariwe, ntawe tugira, ntawe tugira, nta muyobozi dufite watugendera. Biranyabera ndumigwa. Cyakora navuga ngo ngaho rero ni muhama aho ngaho, na korona yaradukoze, wenda hazaga inama abadepite bakaza, abantu bakomeye hejuru bakaza, tukatiririra mu nama, bakagira ibibazo bimwe na bimwe bakemura. None ubwo ngubwo turabigenza gute ko n'akarere kataramanuka ngo kadusange inaha? Turabigira gute? Dore njyewe igihe nabereye mvuga mvugo mungana ngo hari ahandi abatwa bajya babaha icyo kujya wenda rimwe se mu mwaka, ariko uyu murenge wa Base ku izina ry'Imana ihoraho ntabyo. Umbo hari guma mu rugo ya mbere niho baduhaye ikiro 5 cy'ibishimbo n'ikiro cya kawunga. Fayakere intwari, nubwo bavuga ngo ni umwana mubi, Fayakere ni umugabo agihari twamaraga nk'amezi 3 akamenya ngo babakene banjye, akareba ahantu yatwifashishiriza utwo tujyo tukatubona, sibyo? 5 cy'ibishimbo, 5 cya kawunga. Aya yigeze no kuduha 5 urugo, 5 urugo, 5 urugo. Si ukuvuga ngo wenda ntibyavaga iwe, ariko yagiraga kujya kutuvugira nk'intwari. Ni kuvuga mu mvi neza y'Imana, Feyakere yari intwari yakiri mu murenge. None rero uriya mugabo w'inzobe ntabwo muzi izina wasimbuye Feyakere, none se ubu ngubu katari kutugendera ngo yumve yuko afite abakene mu murenge we, ahubwo niyo tujya kumutakira avuga ko turi abakire, ngo bamwita Eme, avuga ko rwose twifashije. Ni ukuri kw'Imana, ngewe uriya munyarwanda ndabivuga, ngewe uriya munyarwanda gitifu uriho, mfite umwana w'akajorite yavuye mu gitarashwanyagurika akaboko kose, biba ngombwa yuko itije yari irimo igomba kuvamo. Reka mbivuge, biba ngombwa ko tije irimo igomba kuvamo irari murya. Ndamuvuza biranga, biba ngombwa yuko bamatarasiferi y'i Kanombe. Naragiye hari muri guma mu rugo, njya ku murenge ndabimutekerereza, arambwira ati noneho amamodoka ntiyari yagenda, ariko nagenda uzaze tuzaguha imfashanyo ugende. Mwana wama ibyarageragiye, aranambwira ati ngo subira inemba bamuha utunini two guhoza ubujyane, wenda bujye bimujyajyataho. Narabikoze. Mu gihe amamodoka amatagisi agiye, nasubiye ndabimutekereza ati ngaho uzane ibyangombwa byose ubifotoze. Narabijyanye. Mu kujya kongera gusubirayo ngo numve ngo mbese bigezeyo ku mwana ndembanye, ngo ariko nyamajyambe ngo nta mafaranga baguhaye, ngo ubwo ngubwo nyine ngo birarangiye, ngo nta yandi bazaguha intwari. Kari uko byageze nyuma ngo sinzi ukuntu, ngo nimba ari konji, nimba Ari ntuza sinzi yari yagiye mu nama wenda y'icyumweru. Intwari sosiyali umurenge wa Base wenda pe bakwicekinga bavuge bati ni umugabo. Niwe wavuze ati umwana turamuzi. N'umugabo bita Byemveni iriya ku karere ka Rulindo. Umugabo intore itiganyira, intore nzima. Byemveni ati uwo mwana turamuzi ko yashwanyaguritse akaboko, yaje arimo tije, nimba bimeze gutyo sosiyale musinyire. Njyewe mbona iki mwamusinyiye ubundi tumuhete ikimusubiza i Kanombe. Ubwema ntawe uhari, ariko ntawe uhari. Ubwo intwari yarabikoze, uwo sosiyale w'umurenge yarabikoze. Mana yera we, uragahoraho papa, warankoreye. Ubu umwana bamukuyemo icyuma, nubwo ari kajorite ariko nta cyuma gifitemo. Mbikesha nde? Sosiyale nkabikesha Byemveni n'akarere ka Rulindo. Ubwo nibyo navuga. Naho umurenge wa Base dukuyemo eme yari yanze, nacibwa amabere, yari yanze da, yari yanze. Nta n'umuntu ujya kumutakira ngo yumve ikibazo cye. Nk'ubu dufite umwana buri munsi, buri cyumweru bajyana i Butaro, agwaye kanseri. Uwo mubyeyi ejo yagiye agwaye kanseri, ariko yaragiye ajya ku murenge bwa mbere. Yego bamuhaye imfashanyo y'50,000 kugira ngo iyo n'itike, ariko kubera ko yagendaga buri munsi ubwo bamuha 50. Ubu ari kugenda buri cyumweru. Aravuga ati se none ko ndi kugera i Butaro nkishyuramo makeya, ntibari kunyishyuza nk'uw'icyiciro cya kabiri cyangwa icya gatatu, ariko nanjye w'icyiciro cya mbere sindi kubura 4,000 ndi gutanga ngezeyo, sindi kubura 3,000 ndi gutanga ngezeyo, none ko amafaranga nkamutse nzabigenzana. Ntabwo yagiye kubibaza uwo mugabo ngo akamusubiza ngo ntabwo bakongera kumuha andi mafaranga, ngo nta handi bayakura, ngo nabo ngo ntibajye bashakisha, ngo ntabwo bazahora amufasha, ngo ntabwo bazahora amufashanya. Kandi ntahakura pe, ni hano muri uyu mudugudu. Ubu yagiye ejo mu gitondo, ubu yagiye muri randevu Butaro rwose yagiye, kandi aracyababaye rwose, aracyababaje. Jyeweho nta kibazo ubu ngubu ni kajorite, ariko nta kindi kintu cyaza mwako kaboko kuko icyuma bagikuyemo. Intwari zacu, biganza bigabe byiza, biganza bigamariza, biganza bitanga birekuye. Ntwari Kagame Paul Kagame n'abayobozi b'akarere ka Rulindo burya ni beza, tugize gitifu muzima. Nabashimiraga rwose. Umva ye umuhijya mu mwaka mu burarimbwa yiwe ngo iki jyawe ndarivuga intwari wenda muze mujugunye. None rero bayobozi intwari, nta kintu kidutunze, nta kintu dufite, ni ukuri kwa Nyagasani. Cyokora Mana ubabwire uti mukomeze mukorane umurava, kandi mukomeze mukorane umuhigo. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe kuntu abashigashwe n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi. Ndarangije mwana wabega ariko hari ntashonje. Apana, ntabwo washonje, ahubwo twazi ibintu buhoro kugira ngo dukunde twumvikane. Mbo bundi bakwita nda amazina yawe witwa nde? Banyita Nyiramajambere Esperance, umwana w'umutwe. Nyiramajambere ntabwo uri umutwe, uri umunyarwanda. Ngaho tubwira ikibazo cyawe tugufashe. Nimutugwaneho inzara itumereye nabi. Nacyo turaza kubireba, tubashakira ibicori n'ibyuma bishesha, hanyuma mubone ubuhunga bwo kurya. Hari ikindi kibazo ufite Nyiramajambere? Kandi ugerageze no kutubwira utuje kugira ngo twumvikane. Timurebe kuntu abashigashwe n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi. Nyiramajambere witomboka, vuga buhoro kugira ngo twumvikane, ikibazo cyawe tugikemure. Vuga buhoro utuje. Barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi. Nyiramajambere witomboka, kuri iyo ngingo twaramaramaje, turi mu nzira igana Siyoni, ntabwo tunywa harage. Vuga utuje tugufashe ikibazo cyawe. Ndarangije mwana wabega. Mbe burya bwose uri n'umukimvire, nacyo turaza kubireba, ikibazo cyawe tugikemure. Reka twakire mugenzi wawe, muhereze mugenzi wawe akazindana natubwire ikibazo cye. Wowe bakwita nde, ufite ikihe kibazo? Ngaho tubwire, baguha akazindana. Ndi Nyiramajambere Esperance. Muri imanga mwese ko mwitwa ba Nyiramajambere, ngaho tubwire ikibazo twumve tugufashe. Banyiciye umwana kuri Noheli. Ngo bagize bate? Banyiciye umwana kuri Noheli. Ariko mugerageze mushyire gap mu magambo kugira ngo twumvikane. Bande bakwiciye umwana? Nyiramarira na Zaribona na Mukangago. Bagenzi banjye bande? Nyiramarira na Zaribona na Mukangago. Nyiramajambere, icyo kibazo ubuyobozi bw'ibanze burakizi. Bamaze kumwica baramuterura bamujana mu gashamba kaba Nyiramarira karaho hafi. Nyiramajambere nakubajije, ubuyobozi bw'ibanze icyo kibazo burakizi. Buke mu gitondo baravuga ngo umurambo guraho mu gatondo. Nyiramajambere w'incankaranya nakubajije, ni bande bakwiciye umwana? Nyiramarira na Zaribona na Mukangago. Nyiramajambere, reka duhane ibyesherero kugira ngo tubashe kumvikana, ikibazo cyawe nyumve neza. Ubuyobozi bw'ibanze icyo kibazo wari kibabwiye? Ikibazo cyanjye barakizi, nyamara yahise atoroka.